Narabyutse ndambara natse imodoka ndagenda ngeze kwa fiance wanjye natunguwe no gusanga urugi rukinguye muri ayo masaha. Mpitira ku macupa menshi cyane y'inzoga yandara yahariho hose, mbona ikote ry'umuntu ntazi mu ntebe, numva birancanze. Narakomeje ngana mu cyumba ariko ngezemo narumiwe. Umugabo twagombaga gushyingiranwa mu minsi 2 gusa yari isigaye, nasanze aryamanye n'undi mukobwa mu buriri iwe mu cyumba. Sohoka niruka cyane mvuze induru nawe aza yiruka nkurikiye ambwira ko ibyo mbonye atari ukuri, ariko numvaga nta bindi bisobanuro nkeneye kuko ibyo nari mbonye byari ururimi rwumvikana. Imodoka yanjye nayisizaho. Numvaga rwose ntafite umutima utuje wo gutwara. Nagendera mu muhanda saa 9 z'ijoro mu gihe nari ntarumva neza ibimbayeho. Imbere yanjye nahabonye abagabo 3 baza banyegera, umwe muri batangira kwisetsa ati baby, ni gute umukobwa mwiza nkawe agenda wenyine aya masaha mu muhanda? Umwe muri ba bagabo wasaga nk'uwari uyoboye itimu yamfashe akaboko ati wow, uyu munsi ntitugiraye twenyine. Ubwoba bwaranyishe, nareba hirya no hino nkabona nta wantabara. Mu gihe nari nkibaza iki ibyo byihebe bigiye kunkoresha, nakomeje kureba hirya ndaranganya amaso ngo ndebe ko byibuze hari n'imbwa yanyuraho. Mbona hirya kure umugabo usa nk'uri gusohoka iwe hafi y'aho twari turi arimo acana ikibiriti ngo akongeze itabi. Narasakuje bishoboka, mvuza induru cyane kure nabashaga kugera. Kubw'amahirwe uwo mugabo aranyumva, nawe arahindukira areba aho urwo rusaku ruturutse. Niko kumbona ndi muri ibyo bigabo 3, abona ko hari ikitagenda neza, aza yiruka. Umugabo uje gutabara udafite ubwoba na buke atugezeho yabwiye ibyo bisambo ati mumurekure. Yes, ndavuze ngo mumurekure kandi simbisubiramo. Bya bigabo 3 birarebana biraseka, kimwe kiyoboye kiti tebera aka kagabo wana ubuse nkawe kweri, urabona wakora iki hano? Numvaga naniwe mu kuntu ariko biranga neza. Ibyishimo byari byandenze. Narebaga ikanzu y'ubukwe imanitse imbere, nkumva iminsi iratinze. Numvaga atari njye uzabona umunsi ugeze finally ngashyingirwa. Umugabo wanjye nakuwendaga kuba umugabo wanjye yitwa Zain. Imyaka yari ishize ari myinshi ndi sekreteri we. Ndyamye rero mu cyumbi wanjye ngaramye ku buriri ndeba muri plafo. Natangiye kwibuka umunsi duhura, uburyo twaje gukundana, ndetse n'umunsi ampropose ansaba kumubera umufasha. Mu gitondo rero nagombaga kubyuka kare cyane njya kureba ibindi bintu nari nkeneye gukoresha muri dote. Ubwo hari hamaze kuba nka saa 8 z'ijoro ugereranyije. Ubwo kuryama numvise byanze, naratekereje ntari kubundi wajya kwa Zain tukaganira tukananoza iby'ubukwe bwacu neza ko hari ibindi bintu byinshi dukeneye kuvuganaho. Narabyutse ndambara natse imodoka ndagenda ngeze kwa fiance wanjye natunguwe no gusanga urugi rukinguye muri ayo masaha. Mpitira ku macupa menshi cyane y'inzoga yandara yahariho hose, mbona ikote ry'umuntu ntazi mu ntebe, numva birancanze. Narakomeje ngana mu cyumba ariko ngezemo narumiwe. Umugabo twagombaga gushyingiranwa mu minsi 2 gusa yari isigaye, nasanze aryamanye n'undi mukobwa mu buriri iwe mu cyumba. Narumiwe, narababaye, naratunguwe. Sohoka niruka cyane mvuza induru nawe aza yiruka nkurikiye ambwira ko ibyo mbonye atari ukuri, ariko numvaga nta bindi bisobanuro nkeneye kuko ibyo nari mbonye byari ururimi rwumvikana. Imodoka yanjye nayisizaho. Numvaga rwose ntafite umutima utuje wo gutwara. Nagendera mu muhanda saa 9 z'ijoro mu gihe nari ntarumva neza ibimbayeho. Imbere yanjye nahabonye abagabo 3 baza banyegera, umwe muri batangira kwisetsa ati baby, ni gute umukobwa mwiza nkawe agenda wenyine aya masaha mu muhanda? Umwe muri ba bagabo wasaga nk'uwari uyoboye itimu yamfashe akaboko ati wow, uyu munsi ntitugiraye twenyine. Ubwoba bwaranyishe, nareba hirya no hino nkabona nta wantabara. Mu gihe nari nkibaza iki ibyo byihebe bigiye kunkoresha, nakomeje kureba hirya ndaranganya amaso ngo ndebe ko byibuze hari n'imbwa yanyuraho. Mbona hirya kure umugabo usa nk'uri gusohoka iwe hafi y'aho twari turi arimo acana ikibiriti ngo akongeze itabi. Narasakuje bishoboka, mvuza induru cyane kure nabashaga kugera. Kubw'amahirwe uwo mugabo aranyumva, nawe arahindukira areba aho urwo rusaku ruturutse. Niko kumbona ndi muri ibyo bigabo 3
ubona ko hari ikitagenda neza, aza yiruka. Umugabo uje gutabara udafite ubwoba na buke atugezeho yabwiye ibyo bisambo ati mumurekure. Yes, ndavuze ngo mumurekure kandi simbisubiramo. Bya bigabo bitatu birarebana biraseka, kimwe kiyoboye kiti tebera aka kagabo wana ubuse nkawe kweri, urabona wakora iki hano? Nyuma y'amasegonda make cyane ibyo byihebe nabyo ubwabyo ntibyamenye uko byisanze hasi bivirirana amaraso. Nanjye ubwanjye sinibuka uko byagenze. Icyo nzi cyo nuko mu kanya nk'ako guhumbya byarimo bigwirirana byiruka. Narebye uwo mugabo ntabaye nti urakoze cyane. Umugabo nawe arandeba ati humura nta kibazo, gusa nizere ko ubutaha udashobora kongera gutinyuka kujya mu muhanda wenyine aya masaha. Ambwiye gutyo nibutse ko nanjye ubwanjye atari njye, ahubwo ari ugushoberwa no gushengurwa n'ibyo nari maze kubona ngasa nk'utaye ubwenge. Ndongera ndarira noneho bidahagarara. Natekereza uko byari bigiye kungendekera iyo uwo mugabo ataza kuhaboneka ku gihe. Numva noneho ndasaze. Umusore nari ntaramenya izina rye yarambwiye ati naguhamagarira taxi bati urumva nta kibazo, cyangwa wumva utameze neza ukeneye umuntu umutega amatwi wazana gutiza urutugu rwo kuririraho. N'ubuye amaso ndamureba, yarahagaze impande yanjye, amarira agishoka ku matama nti sinzi nuko witwa. Umugabo aramwenyura ati nitwa Tony. Mu by'ukuri numvaga nkeneye umuntu wo kuririra nkamubwira ibimbayeho, kuko kujya mu rugo mbabwira ko ubukwe bupfuye n'imyiteguro no gushyashyana kwa mama washakaga ko buri kimwe kizagenda neza mu bukwe. Nkumva iyo nkuru nanjye ubwanjye nari ntarakira, simfite aho nyihera. Tony tugeze iwe twatangiye kuganira, ambwira ubuzima bweho bizize, akazi yatangiye akora, uburyo uyu munsi ari umukinnyi wa filime. Ambwira ibintu bikomeye yagiye ageraho mu buzima, atangira kuntera story z'inzenya n'udutendo dukomeye mu buzima yagiye akora. Ntangira guseka, nyamara ari njye muntu wumvaga mbabaye ku isi. Ubwo kandi hari hamaze kuba mu rukerera, twagombaga no kuryamaho gato. Tony ansigira icyumba cye, we ajya gusasa muri salo mu ntebe aba ariho arara. Ngifunga amaso ngo ndebe ko noneho nasinzira, ibitekerezo n'amashusho ya fiance wanjye nci inyuma nari maze kubona biragaruka, ndetse noneho numva ngize n'inyota idasanzwe yo kwihorera ngo nawe yumva uburibwe yanteye. Nagize agahinda gakomeye kavanze n'umujinya, numva noneho biranze. Ndabyuka nsanga Tony aho yari aryamye muri salo. Ndamwegera ntangira kumusoma. Ako kanya nta bintu byinshi tuvuganye, atangiye gusa nkushaka kugira icyo avuga. Ndamubwira nti babarira ntugire icyo mbaza. Tony nawe nyine yabaye umugabo akora icyo yagombaga gukora. Icyo nibuka gusa nuko nakangutse nka 9:00 z'amanywa, nambara vuba vuba ngo ntahe. Ndimo nambara ngo ntahe, Tony yambajije niba ejo twakongera guhura tukaba twasohoka tukaganira, ariko ndamuhakanira. We yasaga nkaho ahari ashaka ko bikomeza, yumvaga ibyo bibaye hagati yanjye nawe hari ikintu kinini bisobanuye, hari ikindi kintu bigiye gutangira hagati yacu. Ariko njye nyamara numvaga mfite isoni n'ikimwaro cy'ibyo twakoze. Ndamubwira nti I'm so sorry Tony, ndumva mbyicuza. Narasohotse ndataha. Ngeze mu rugo namaze amasaha n'amasaha nanjye ubwanjye ntibuka umubare muri douche. Ndimo ndira, mbabajwe n'ibyambayeho, mbabajwe n'ubuhemu bwa fiance wanjye. Ariko nanone numvaga nigaye ku bw'izo reactions zanjye, uburyo nitwaye, kuba umuntu wantabariye ubuzima namukoresheje as revenge, namukoresheje nihorera. Nibuka icyumweru cyashize ntasohoka mu nzu, ntashaka kugira umuntu n'umwe mvugisha, ntawe nitaba kuri telefone. Nanjye ubwanjye numvaga ntakiyumva, umubiri wanjye warahindutse ikinyagusa. Umugoroba umwe rero numva umuntu akomanga ku rugi rw'iwanjye, ndamwihorera. Nawe arakomeza, numva noneho ngeze kuri nerves kabisa, anteye umujinya. Nagiye gukingura n'uburakari bwinshi nibaza umuntu ukomanga atyo, nsanga ni ex-fiance wanjye. Nsanga n'uwahoze ari fiance wanjye na bouquet y'indabo nini cyane mu ntoki. Umusore yansabye imbabazi apfukamye n'amarira menshi, ngeraho numva nanjye mbuze imbaraga zo guhakana. Naramubabariye. Nyuma y'ibyumweru 2 gusa twahise twimariya, nta minsi irashira rero tubanye, nasanze ntwite. Ibitekerezo nk'igihumbi byaziye icyarimwe mu mutwe no mu mutima. Mu nda nkumva mfite ubwoba budasanzwe, nibaza nti uyu mwana abaye ari uwa Tony nabigira nte mwuka agira Imana mwe. Ariko nirinda kubyishyiramo no kubitekerezaho cyane,
umwana ndamubyara, umukobwa mwiza cyane tumwita Sawa. Umunsi umwe rero ndimo ntambuka nkubitana na Tony yicaye ahantu hameze nko muri parike arimo yisomera igitabo, arambona duhuza amaso twembi, azaje nkuje kunsuhuza arampepera, ariko njye mpita niruka ndahunga, sinzi impamvu numvaga mufata nk'umwanzi wanjye, nyamara nta kibi yankoreye. Imyaka rero yaje gushira, ahahise haba hahise, amateka ya kera ndayibagirwa. Rimwe rero umugabo wanjye ari mu kabari, mugenzi we bakorana w'inshuti ye amusangamo yataye umutwe arimo arira yiyahuza inzoga cyane, nyuma yo kumenya ko umwana amaze imyaka 7 arera atari uwe. Umugabo wari umaze gusinda ati ubwo rero namwe mwibeshya ko abana murera ari abanyu. Ndabasetse. Iryo joro umugabo wanjye yatashye afite gushidikanya, atangira kwitegereza umukobwa wacu, amureba inzara, akareba ikirenge. Sinumvaga ibyari byo kuko ayo makuru ntayo nari nzi, yayambwiye nyuma. Sinabyitayeho rero nikomereje ibyanjye. Kumbe umugabo ubwo yafashe umwanzuro wo gukoresha DNA test, atiriwe agira icyo ambaza. Ibisubizo bije sasa. Umugabo yatashye yabaye intare, yarakomanze nkimukingurira, yarantuyeho urugi. Ndamubaza ni habaye iki kuko manga nkukurikiwe. Yankubise urushyi rwiza. Sinzi nanjye igihe nagereye hasi, icyo nibuka no kwibona mvirirana amaraso mu kanwa. Abanjugunyeho bya bipapuro bya DNA test bigaragaza ko umwana atari uwe. Yansohoye nabi iryo joro. Icyo nibuka gusa nasohokanye niruka cyane n'umwana wanjye. Nafashe imodoka ndagenda. Natwaye ndira inzira yose ndimo nibazaho kujya. Niba ndabanza ku nshuti yanjye akaba ariho njya kubikavaringira, akaba ariho mbanza kujya gukirira, cyangwa se wenda ndajya kwa Tony. Hari hashize imyaka myinshi tutavugana, sinarinzi amakuru ye, sinarinzi niba atarimutse cyangwa se atarashatse, numvaga binyobeye. Inkuru yanjye yakabaye yararangiye nabi mbuze byose, ariko nasanze Tony ari imfura. Iryo joro nagize amahirwe yo kuhamusanga kuko nasanze arimo azinga imyenda, arimo yitegura kugenda. Hari filime ikomeye yari yemerewe gukinamo, rero bari bagiye muri shooting mu kindi gihugu. Nabanje kuryamisha umwana, ubwo Tony maze kumutekerereza uko byagenze, ibyabaye nyuma y'iryo joro twararanye, ntiyatinze kubyumva. Mu gihe nari ntegereje kumva niba byibuze yakwemera kumfasha kurera umwana, akajyamo amafaranga y'ibyibanze umwana akeneye, sinatunguwe n'igisubizo gusa, ahubwo natunguwe n'umutima. Tony yarambwiye ati waje tukajyana se, ahubwo tukajyana aho ngiye. Nanjye nti uvuze? Tony ati yes, umwana njye ndamwemera, kandi niba ari uwanjye ngomba kuba responsable. Niba ari uwanjye ngomba kuzuza inshingano nsabwa nk'umubyeyi. Umwana njye nta kibazo mufite, ahubwo nawe niba wanyemera nimumbere umuryango ntari mfite. Sinakubwira uburyo umutima wanjye waruhutse numva icyo kintu. Iyo yari ibaye inshuro ya kabiri Tony ntabara akamfasha kurenga ibintu nanjye ubwanjye numvaga ntari busimbuke. Narabyemeye. Imyaka ibaye 3 tubanye. Inama y'umunsi. Sinzi niba inkuru y'uyu mugore ari destiny, ari bwo buzima, ari ryo geno Imana yamwandikiye, ariko byagombaga kugenda, cyangwa se ari we wabyikururiye. Ariko icyo nshaka kukubaza ni kimwe gusa. Ari umugabo wabanje guca inyuma umugore we, ari n'umugore we nawe wagiye kwihorera akagaruka atwite, ninde wasenya umuryango?